umunsi akabari umunsi wa gatatu ikaba episode ya kane nkuko twayibabwiye tukaba turi mu mujyi w'u Brussels ya Brussels mu Bubiligi tukaba tugeze ahantu hakomeye cyane ari hambere hano mu Bubiligi hasurwa cyane muri ino nzu nyaburanga cyangwa aya mazu mubona ari hano yitwa Grand Palace ino nzu mubona iri inyuma yanjye akaba ari inzu ya mbere isurwa cyane hano mu Bubiligi ni burayi cyane ino nzu ikaba ari inzu y'amateka ikaba ari inzu ifite amateka menshi ifite ubutunzi bwinshi buyiriho kubera amadekorasiyo ayigize nayo ikaba isurwa nk'uko mubibona amazu yandi ari ku mpande yose arimo zahabu acishije na zahabu ku mpande zose nk'uko mubibona hari abantu benshi aho tubisika abantu benshi baba baje batandukanye bavuye ku isi batandukanye benshi baje ku bwose butandukanye burayi no muhanga asigaye ku isi yose baje gusura ino nzu bita Grand Palace ikaba ari inzu nayo iranga umujyi w'u Brussels n'uburayi muri rusange Brussels TV rero ikaba yaje ije kubereka ahantu kuko mwagiye muhadusaba gusura uburayi ejo twasuye ahantu henshi twasuye Auditorium dusura ahantu henshi hatandukanye imizamize ino nzu ikaba iri hanyuma umunsi wa nyuma hano mu Bubiligi dusuye nk'uko mubibona rero ni byinshi biri bugende mubona kuri ino nzu irakomeye cyane ikaba yubatswe hafi mu 1980 ikaba igihagaze kuko mubibona inyuma yano n'imbere haratandukanye kuko mo imbere ni haravuguruwe ariko inyuma iracameze kuko yubatswe mu gihe cya kera ifite ubutunzi bwinshi ino nzu nayo ikaba ari muri mizi zikomeye cyane ikaba nk'uko mubibona mugera mubibona ifite uburyo yubatse budasanzwe mu yandi mazu ari burayi hano iri Precision TV njyewe nkaba ndi Bahati Kalisa hano mu Burayi muri Brussels mu Bubiligi murakoze cyane kumutu bona twa turi hano muri katse twa Matonge mukunze kumenya cyane ikunzwe n'abantu abayemo b'abanyarwanda benshi n'abanyamahanga benshi bava muri Afrika hano Matonge ni muri katse hano mu Bubiligi ikaba rero turi tukaba rero twageze mu masaha nimugoroba aho abantu bakunda gutembera baza baje guhaha baje mu maresitora n'utundi tuntu twinshi nk'uko mubibona Matonge ni katse ivangavanze tumaze tumva ahantu hasanga ubugari sambaza amafi utu twose ni two muri Afurika hano umujyi wa Matonge urabibona nk'uko mugira mubibona muri kamera hose abanyafurika benshi urabona ku masaha nimugoroba haba hizihiwe cyane abantu bizihiwe baza gutembera nk'uko mubibona haba amasaha nimugoroba ariko aha ni ubukonje nk'uko mubibona ariko Matonge nk'uko mubibona ni karitsiye nyine ntoya imeze nk'inyamirambo ariko ikunzwe cyane ku buryo by'iwacu cyangwa se ushaka kureba abanyamahanga bene wanyu nk'abanyarwanda bakungumana barundi karitsiye ikunzwe n'abanyamahanga cyane rero tubabwiye tubereke ahantu hose nk'uko mubibona epfo hose hagiye hari amasalo hari ibintu byose uzi wabona muri Afurika urakoze cyane Bahati Kalisa Brussels tukaba tugeze ahantu handi hakunzwe cyane hano mu Bubiligi mubona hari amateka kuko mubona imbunda hano zajya zikoreshwa mu ntambara ya mbere n'iya kabiri y'isi kuko mubibona rero aha ni mize nayo yindi ikomeye cyane hano mu Bubiligi hano mu Buruseli hakaba hari izi mbunda mubona abantu baza bagasura zajya zikoreshwa muri icyo gihe mu gihe Europe yari iri mu bibazo by'intambara mbere y'isi mu gihumbi kimwe cumi na kane cumi n'umunani ni intambara ya kabiri y'isi kuva kuri 1944 nk'uko mubibona rero izi mbunda zagiye zikoreshwa mu ntambara ya mbere n'iya kabiri y'isi ibi byose uko mugera mubibona naho ni ahantu heza ho kuba wasura uramutse uje hano mu Bubiligi ni imizi ikomeye cyane nk'uko mugera mubibona muri kamera hose ahantu murabona abantu baba baje kuza gusura ibikoresho byakoreshwaga amateka y'intambara ibi byose rero ni bimwe mu bigize ibyiza hano mu Bubiligi
twongeye kuba ikaze bakunzi ba Precision TV uko twabasezeranije rero tumaze iminsi tugakora ko tumazane byinshi bishasha ubu twatugeze iburayi nkuko twababwiye tujya tubereka ahantu henshi hatandukanye tumaze tubereka henshi muri Amerika ubu twatuye iburayi abenshi hano hari murahazi kuko mubona igishushanyo murakibona igishushanyo bacyita Auditorium kikaba ari igishushanyo cyubatswe mu buryo bwa World Expo ubu ngubu kikaba ari imwe muri mize ikomeye hano mu Bubiligi akaba ari mize ubu ngubu ibamo ibintu by'ubucuruzi cyane ikaba yarubatswe mu gihumbi kimwe magana atanu mirongo inani ikaba ari imwe mu bishushanyo biranga umujyi wa Bruxelles mu mujyi wa Brussels hano mu Bubiligi bivuze ngo yuje ebana hano hantu hasure ubuhonge tukaba tugarutse rero iri Precision TV nk'uko twababwiye ko turi mu Bubiligi tuvuye gusura Auditorium murabona hano ni Union Europeenne nk'uko mubibona ni Union Europeenne aho ibihugu mirongo itatu bihurira byuzuye ubumwe byose bigahuza uburayi cyo muri Union Europeenne murahabona rero ni ahantu heza cyane aha akaba ari mu Bubiligi mu mujyi wa Brussels akaba ari ahantu heza naho nyaburanga ndahabona akunda kuza bagasura Union Europeenne nk'uko ubushize mwakwishize mwabibonye agiye asura UN Headquarters New York rero tukaba turi Brussels kuri Union Europeenne nk'uko muhabona aha hose ino nzu ikaba ari inzu ibihugu byose bihuriramo hafi mirongo itatu bigeze Union Europeenne umuryango w'ibihugu by'i Burayi